Cyose uzakora ibyiza, Imana izakwishimira, ariko nukora ibibi, haleluya, Imana ntabwo izakwishimira. Kandi nukuri nta muntu wigeze no muri iyi si nitegereje, nta muntu waroga ngo bamushimire ko yaroze. Imana yacu itugirire neza kandi Imana ituganze, haleluya. Niyo mpamvu umuzi w'umukiranutsi ntabwo uzarandurwa, haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen. Iyo ufite Yesu uba ufite byose, haleluya. Reka Yesu tumwikomezeho, Yesu reka tumuhungireho, ari we buhungiro, haleluya, buhungiro bw'abamuhungiyeho. Kandi nk'abiringiye abantu barabahemukira, babahanga amaso bakabakoza isoni, ariko Yesu we ntabwo ajya ahemuka. Imana yacu dutabare kandi Imana itugirire neza, amina. Yesu ashimwe. Amazina yanjye nitwa Nsanzamahoro Emmanuel, nk'uko mubimenyereye kuri MTV channel yacu. Twabasezeranyije ko tuzajya tubagezaho ijambo ry'Imana. Ni ikiganiro twise ijambo ry'Imana niryo sanamitima. Ni ikiganiro kizajya gitambuka kuri channel yacu yitwa MTV. Uyu munsi rero twabazaniye umukozi w'Imana, ni umuntu ubizobereyemo. Uyu munsi twiyemeje ko tugomba kumwakira akatugezaho icyo Imana yamushize ku mutima. Aratangira twibwira rero, ni umukozi w'Imana nawe ni mukuru uko mubireba. Atangira twibwira amazina. Turakwakiriye umukozi w'Imana, bwira abaduteze amaso ndetse n'abaduteze amatwi, abaduteze amatwi n'abaduhanze amaso kuri kamera zacu za MTV. Tangira wibwira abadukurikiye. Amen. Amen. Haleluya. Amen. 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 Imana ishimwe. Haleluya. Amazina yanjye banyita Uzabakiriho Donatire. Ndi umukozi w'Imana ushima Imana. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana yacu ishimwe. Nanjye nifuje gukorana. Amen. Amen. Imana ishimwe, nifuje ko twagirana ibiganiro. Imana ibaha umugisha. Amen. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riboneka mu Itangiriro ibice 4, umurongo waho wa 7. Hari amagambo avuga ngo nukora ibyiza ntuzemerwa, ariko nudakora ibyiza ibyaha byitugatugira ku rugi, kandi ni wowe byifuza, ariko ukwiye kubitegeka. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Imana yacu dutabare kandi Imana itugirire neza. Amen. Nukora ibyiza uzemerwa, haleluya. Amen. Nta mategeko ahana umuntu ukora ibyiza. Amen. Imana idutabare kandi Imana itugirire neza. Biradukwiriye ko dukora ibyiza tugifite uburyo. Biradukwiriye yuko twumvira Imana, haleluya. Amen. Imana idutabare kandi Haleluya. Imana itugirire neza. Aha hantu Imana yari kubwira Gahini ubwo yari yishe murumuna we Abeli. Amina, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bamubwira ngo mbese iyo ukora ibyiza ntabwo uzemerwa. Amina. Amen. Imana yacu dutabare kandi Imana itugirire neza, tugire gukorera Imana tubikunze, twere imbuto zikwiriye abihane. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo rirambye ngo nukora ibyiza uzemerwa, ariko nudakora ibyiza ibyaha byitugatugira ku rugi, kandi ni wowe byifuza, ariko ukwiye kubitegeka. Imana itugirire neza. Amen. Muri no minsi birakwiriye ko dukora ibyiza tugifite uburyo. Haleluya. Amen. Imana yacu itugirire neza, kuko uzareba iyo ugiye kugura umnuzi kibiriti muri butike. Amina. Amen. Haleluya. Amen. Iminsi dufite dukwiye kuyigendamo neza, dukwiye kuyibamo neza, dukwiye kubaha Imana, haleluya. Amen. Iyo waguze ikibiriti urasuka ukarasa imyambi, hanyuma imyambi kubera ko harimo umwambi uba warapfuye. Yesu ashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Noneho uwo mwambi nta kintu uba ukimaze, urajugunywa, hanyuma urasa ya myambi ikarangira. Iyo iganda risigaye urarijugunya, nta kintu riba rikigize gute rikivuze. Nashatse kuvanga iminsi dufite tukiri muri iyi si, reka ibe iy'agaciro. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yo haleluya. Amen. Imana yacu itugirire neza. neza, tuzi iminsi tumaze, ariko iyo dushigaje ntabwo tuyizi. Imana idutabare kandi Imana itugirire neza. Haleluya. Amen. Ikidukwiriye ni uko tugomba kubaha Imana. Haleluya. Amen. Imana ituganze. Rero Imana iradushaka ko dukiranuka, tugakora ibyiza. Imana yacu idutabare. Amen. Gukora ibyiza ni ukwita ku mfubyi n'abapfakazi. Gukora ibyiza ni ukubaha Imana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Gukora ibyiza tugifite uburyo, tudacogoye, tudatsinzwe n'urubanza. Haleluya. Amen. Kandi iyo wakoze ibyiza nta mategeko agira gute abihana. Imana yacu idufashe. Amen. Kandi Imana itugirire neza. Niyo mpamvu uzarebe nta muntu ukora ibyiza amategeko yahana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imigani ibice 12 ngo nta, reka ndisome mu izina rya Yesu. Imigani ibice 12. umurongo waho wa 3. Hari amagambo avuga ngo nta muntu ukomezwa no gukora ibibi. Yesu ati Amen. Hari amagambo avuga ngo nta muntu ukomezwa no gukora ibibi, kandi umuzi w'umukiranutsi ntabwo uzarandurwa. Imana yacu itugirire neza. Nukuri. Haleluya. Amen. Nta muntu wari wabona wakoze ibibi umuntu aza kwishima, nta muntu washima yakoze ibibi. Haleluya. Imana itugirire neza. Haleluya. Amen. Haravuga ngo nta muntu ukomezwa no gukora ibibi, kandi umuzi w'umukiranutsi ntabwo uzagira gute, ntabwo uzarandurwa. Imana itugirire neza. Haleluya. Kandi Imana idufashe. Igihe cyose uzakora ibyiza, Imana izakwishimira, ariko nukora ibibi, haleluya, Amen. Imana ntabwo izakwishimira. Kandi ni ukuri nta muntu wigeze no muri iyi si nitegereje, nta muntu wasambana ngo bamushimire ko yasambanye, nta muntu waroga ngo bamushimire ko yaroze. Imana yacu itugirire neza. Amen. Kandi Imana ituganze. Haleluya. Amen. Niyo mpamvu umuzi w'umukiranutsi ntabwo uzarandurwa. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Iyo ufite Yesu uba ufite byose. Haleluya. Amen. Reka Yesu tumwikomezeho. Yesu reka tumuhungireho, ari we buhungiro. Nukuri. Haleluya. Amen. We buhungiro bw'abamuhungiyeho. Kandi nk'abiringiye abantu barabahemukira, babahanga amaso bakabakoza isoni, ariko Yesu we ntabwo ajya ahemuka. Imana yacu idutabare kandi Imana itugirire neza. Amina. Amen. Haleluya. Amen. Yo, haleluya. Amen. Imana yacu ni urukundo. Niba ushaka gukizwa wubaha Imana. Haleluya. Nukuri. Kandi ugendana n'Imana, ugume mu mahame n'amateka, we kugenda nk'ab'iki gihe, we kwishushanya. Haleluya. Amen. Yo, haleluya. Amen. Imana itwiteho kandi Imana itugirire neza. Imana ibe mu ruhande rwacu, kubera yuko iri mu ruhande rwacu umubisha ntawe. Ariko reka duhungire kuri Yesu. Haleluya. Amen. Yesu wacu ashoboye byose. Yesu wacu ari ku ngoma. Imana itugirire neza. Nukuri. Ndabwira Abanyarwanda, haleluya, Amen. ko dukwiye guhungira ku Mana. Nukuri. Imana niyo ishoboye byose, kandi Imana niyo ifite urufunguzo. Ngira ngo nkubwire, mu minsi iriho, mu minsi ugihumeka, mu gihe wumva ukeneye gukorera Imana, haleluya, Amen. mu gihe wumva ukeneye kubana n'Imana, ntiwitandukanye, uva mu bidafite umumaro. Haleluya, haleluya. Amen. Imana itugirira neza, Imana ituganze. Turakwiriye guhinduka, dukwiriye kuba bashyashya. Haleluya. Amen. Oh, haleluya. Amen. Amina, amina. Amen. Nta kindi Imana idushakaho, icyo Imana ishaka ni imitima uciye bugufi kandi wiyoroheje, umutima utiyoberanya, umutima utishushanya. Haleluya. Amen. Nicyo kizatuma Imana igushyigikira mu byo ukora, mu migambi yawe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana yacu itugirira neza. Amen. Imana yarirahiye iravuga ngo naho umukiranutsi yanjye yagwa ntabwo azagira gute. Ntabwo azapfa. Ye, haleluya. Amen. Ye, haleluya. Amen. Imana yacu idufashe. Haleluya. Amen. Data uri mwiza. Haleluya. Amen. Dukwiye gukizwa tugifite uburyo. Amen. Leta sirerevo. Haleluya. Amen. Ye leta. Kirere dosire revotaya ye, haleluya. Amen. Imana ni iyacu kandi Imana ni urukundo, haleluya. Amen. Bijyamo neza, wemerera Imana ikuyobore, udakebakeba, utava gusenga ngo ejo ujye mu bindi, haleluya. Amen. Wemerera Imana izagutabara, wemerera Imana izakurwanirira ye. Nukuri. Haleluya. Amen. Imana yacu irera. Ngira ngo nkubwire ikintu Imana yanga, icyaha urunuka, haleluya. Amen. Imana itugirira neza niwitandukanya n'icyaha. Igihe cyose wumva wakiraniwe, atari akamenyero, wumva ari ibyagutunguye, uce bugufi, ubwira Imana ngo: "Mana, mbabarira," haleluya. Haleluya. Nicyo gikwiriye umukozi w'Imana. Ariko uyu munsi niba wabaye imbere y'Imana, ejo ukava gusenga ukigira mu bidafite umumaro, ntabwo Imana izakwishimira. Nukuri. Haleluya. Amen. Imana itugirire neza. Amen. Kandi Imana idufashe, haleluya. Amen. Icyo dusaba Imana ni ugukizwa neza, tukazajya mu ijuru, haleluya. Amen. Muririmbyi ararinda, aravuga ngo ifeza n'izahabu bizashira, ariko ngo ijambo ryanjye ntabwo rizashira. Arangije Pawulo we yabivuze neza, aravuga ngo sinkireba ku biboneka, ahubwo ndi kureba ku bitaboneka, kubera ko ibiboneka ni iby'igihe gitoya, ariko ibitaboneka ni iby'iteka ryose. Imana yacu ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ibiboneka ni iby'igihe gito. Imana idutabare kandi Imana idufashe. Imana yacu ibe mu ruhande rwacu, Imana yacu nidukomereze amaboko. Nukuri. Ndumva gahunda igezweho dushaka cyangwa icyo dukeneye ni ukuzajya mu ijuru, Amen. kuko ibyo mu isi bizashira, ni iby'igihe gitoya. Amen. Imana itugirire neza. Nukuri. Bagabo beza bazashira, bazakura, amina. Amen. Haleluya. Amen. Abadamu beza, abo bazakurwaho. Abana beza, abo bazakurwaho, haleluya. Ariko ijambo ry'Imana ntirizashira. Imana yacu idufashe kandi Imana itugirire neza. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana itugirire neza. Nukuri ndumva ndi gufashwa. Kadusome amagambo aboneka muri Matayo ibice 7, hanyuma umurongo waho wa 13. Imana yacu itugirire neza kandi Imana ibe mu ruhande rwacu, kubera ko iri mu ruhande rwacu mubisha ntawe. Matayo ibice 7, umurongo waho wa 13, hari amagambo avuga ngo irembo rifunganye. Imana yacu itugirire neza. 13, hari amagambo agira ati: 13, hari amagambo avuga ngo munyure mu irembo rifunganye, Amen. kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari ngari, ari rinini, kandi abayinyuramo ni benshi. Ariko irembo rifunganye ni inzira ijyana ijya mu bugingo, iraruhije kandi iba abayinyuramo ni bake. Imana idutabare kandi Imana itugirire neza. Iri jambo ry'Imana ryo muri Matayo ibice 7, murongo wa 13, umutwe w'amagambo uratubwiye ngo irembo rifunganye. Hanyuma riratubwiye ngo munyure mu irembo rifunganye, kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka. Imana itugirire neza. Hanyuma irembo rifunganye ni inzira y'umusaraba. Yesu wacu atugirire neza. Iyi nzira iraruhije kandi iyi nzira iragoranye. Yesu ashimwe. Niyo mpamvu uzasanga igihe cyose umuntu wese ukorera Imana azahura n'intambara. Imana itugirire neza. Iyo hatabayeho kwihangana, iyo hatabayeho gukomera, nibwo uzasanga umuntu yacitse intege. Amina, haleluya. Ariko kuko umukozi w'Imana atungwa n'ibigeragezo, umukozi w'Imana anyura mu ntambara, niyo mpamvu iri rembo rifunganye abayinyuramo ari bake, ariko iri rigari, Yesu ashimwe, ngo abarinyuramo ni benshi cyane. Imana itugirire neza. Tekereza nawe ubyibazeho, wibaze impamvu iri rembo rigari abarinyuramo ari benshi, ariko inzira ifunganye abayinyuramo ni bake. Imana itugirire neza. Nuko iyi nzira ntabwo itwemerera gukora ibyaha. Yesu ashimwe. Iyo uri umukozi w'Imana ntiwemerera kujya gusinda, ntiwemererwa gusambana. Haleluya. Imana itugirire neza. Kujya muri geto ni ikizira. Imana idutabare. Kwambara utumimi ni ikizira. Haleluya. Imana ibe mu ruhande rwacu, kubera ko iri mu ruhande rwacu mubisha ntawe. Imana itugirire neza. Haleluya, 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 haleluya. Imana itugirire neza. Rero niyo mpamvu dukwiye kunyura mu nzira ifunganye nubwo iruhije. Haleluya. Amen. Imana itugirire neza. Amen. Nubwo iruhije, ariko iyo umuntu ari kureba kubiboneka, haleluya, Amen. haleluya, Amen. ni ibihembo by'akanya gato. Niyo mpamvu hari abantu bari gusiganwa, bari gusiganirwa gukorera ibihembo batareba. Haleluya. Amen. Kuko barabibikiwe, bafite ibihembo. Imana itugirira neza kandi Imana idufashe. Haleluya. Amen. Ibyo mu isi tureba, ibyo tubyiganira, ibyo dusiganirwa ni iby'igihe gitoya, bizarangira. Mando sayigrevota, haleluya, rete zanebonevo, haleluya. Ibyo ni ibizarangira. Tayigrere deskijene payazenewa, haleluya. Bizarangira kandi bizagira iherezo. Imana itugirire neza kandi Imana idukomereza amaboko. Niyo mpamvu ukwiye gutera intambwe ukanyura mu nzira ifunganye, ukemera ukayihatamo. Imana idutabare, kuko hari ibihembo, hari ingororano. Imana ibe mu ruhande rwacu. Haleluya, amina, haleluya. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro, kubera ko Imana yacu ari urukundo. Kurikira Imana bisaba ngo wiyange, kurikira Imana bisaba ngo ube igiharamagara. Haleluya, haleluya. Imana yacu itugirire neza. Kandi nawe, haleluya, uri kumvira ijambo ry'Imana, haleluya, urizirika ku nkingi y'umutima wawe. Haleluya, haleluya. Amen. Wumva ikigukwiriye muri iyi minsi y'imperuka. Imana idutabare, kuko Satani yasutse ingabo nyinshi zo kuturwanya. Satani yasutse imbaraga zo kurwanya abakozi b'Imana, zo kubananiza. Imana idutabare, zo kubaca intege. Haleluya. Amen. Oh, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana yacu ishimwe ibihe byose. Kandi Imana ihabwa icyubahiro, kubera ko ari urukundo. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Yesu ni umugabo. Haleluya. Amen. Yesu ni intwari ku rugamba. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana yacu irashoboye, kandi ni Imana ishoboye byose. Ni Imana igitabara bikemera, igiturwanirira aho imiryango yacu itagera, igiturwanirira aho abatwara bacu batagera. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Mureke twikomeze kuri uyu mugabo. Imana yacu itugirire neza kandi Imana ibe mu ruhande rwacu. Amen. Amen. Kubera ko Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha nawe. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yo, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Yo, haleluya. Amen. Imana iduha umugisha. Amin, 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 amin. Amen. Haleluya. Amen. Umugisha w'Imana uboneka kuri mwebwe muri kumva ijambo. Haleluya. Amen. Imbaraga z'Imana zibabonekeho, mirimo n'ibitangaza bikoreke. Oh, haleluya. Ijambo rigira ibintu rihindura mu mitima yacu. Nukuri. Ijambo Imbaraga rigira z'Imana ibintu zikubeho. risenya. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Kuko ijambo ry'Imana ni inkota ityaye. Nukuri. Rirasenya rigahinguranya. Haleluya. Amen. Imana itugirire neza. Nukuri. Ndumva ndi Ubohoke gufashwa. kuri uyu mugoroba, wumve uguwe neza, kubera ko ijambo ry'Imana iyo twamaze kuryinjiramo niryo rikomora ingoma. Haleluya. Amen. Imana yacu ibaha umugisha, kandi Imana yacu ibakomereza amaboko. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Yo, haleluya. Amen. Imana ibagirire neza kandi Imana ibafashe. Nari muri mu gitabo kemera. Ni ukuri rero ndafashijwe, mukozi w'Imana, kandi nishimiye ko wakiriye ubutumire bwanjye ukaza kuganira n'ubwoko bw'Imana Imana ishimwe. budukurikirana kuri MTV. Hanyuma mu ijambo wigishije kenshi numvishijemo ijambo rivuga ko tugomba gukizwa kandi imirimo mibi idashimwa. Hari abantu benshi baduteze amatwi, hanyuma bashatse gukizwa bikanga, bafite ibyaha bya karande byabahezeho. Hanyuma uyu mugoroba ndashaka ngo udufashe, ubasengere, ubafashe gusenga Imana, Imana ibahereze imbaraga zo kuba batura mu byaha barimo, bakava mu ngeso mbi barimo, Imana ikabambika imbaraga. Nicyo kintu cyakuzanye hano, ngo ubafashe gusenga. Ni ukuri watambutse isengesho ryawe ukabafasha, ukabasengera Imana ikabasha kuba batura mu byaha barimo kuri uyu mugoroba, tukareba ko hari icyo Imana yakora. Abantu baduteze amatwi bari mu bihugu byo hirya bitandukanye, aho waba uri hose, waba uri Kenya, Uganda, ahantu hose waba uri, ni ukuri reka umukozi w'Imana adufashe gusenga. Icyaha cyakunaniye aragufasha gusenga, ibibazo ufite aragufasha gusenga. Hanyuma mbere atarasenga araza kudufasha atubwire nimero zeye, umuntu waza kumukenera. Ambwiye ko atazizi mu mutwe, muri hangana turazishyira muri screen. Hanyuma uzamukenera azazisoma muri screen, zirimo ngizo, zirimo tuzanditsemo. Hanyuma Yesu aze kuduhana umugisha. Ngaho uratangira usengera ubwoko bw'Imana buduteze amatwi, bunadukurikiranye. Ni karibu. Urakoze, Data wa twese uri mu ijuru, Mana y'urukundo kandi Imana y'amahoro. Hari abantu bawe Oh, hallelujah, twemerera Yesu. bari imbere y'amasaha, turabasengeye, Mwami Imana nyir'ibihe. Hari abo Satani yagize imbata, Mwami Imana nyaguhora ku ngoma, ndasenze kugira ngo babohore, cagagura imigozi baboshye mu izina rya Yesu. Bahereza imbaraga, imbaraga zo kunesha, imbaraga zo gutsinda icyaha mu izina rya Yesu mu Nyanazareti. Imbaraga zawe zigere ku rubyiruko muri iyi minsi, imbaraga zawe zigere ku bapapa, imbaraga zawe zigere ku bamama mu izina rya Yesu utanga agakiza. Yewe Uwiteka, ndaguhendahenze kuri uyu mugoroba, ndaguhendahenze Baba, ndagutakiye. Yeretezere winikutrayide bonevo zone bayagrere. Ndabasengeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu, imbaraga z'Imana nizibabonekeho, mucyo w'Imana nubazeho mu izina rya Yesu Munyanazareti. Mwami wanjye Yesu, ndakwinginze uri mu ijuru, abo Satani yateje nebonesirerevo ubusambanyi ubakure mu busambanyi, abo yateje ubwibone ubakure mu bwibone mu izina rya Yesu. Mbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu nuzicogoze, nuzinanize. Karande zo mu miryango repaye dekire rotezwe devo zenebone kutaye mu izina rya Yesu, ndananiza ibyo bitero paya zonebone ene kutaya zonebonevo. Mana y'urukundo, nunyemerere uganze kandi utegeke, gera mu mitima ya buri wese. Leta jene tayigrerevo yasire tuterevo enetaya kuri uyu mugoroba enetaze mando repaya zene kutaya zone eretaya. Uhindura imitima yabo kandi ubambike imbaraga. Tuzagushima, urakoze, urakarama. Ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito, amen. Urakoze cyane, turagushimiye mukozi w'Imana. Wakoze kwitabira ubutumire bwacu. Amen. Nk'uko nakomeje kubivuga, kandi ndashimira abantu bose twari turi kumwe muri iki kiganiro. Yesu abahereze umugisha. Amen. Abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Hanyuma urakoze cyane, turagushimiye kwitabira ubutumire bwacu. Amen. Wowe utarakora subscribe, gira gutyo kandi subscribe kuri iryo jambo riri hasi mu nguni mu kuboko kw'iburyo. Nurangiza gukandaho ukore subscribe kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu tuzajya dutambutsa buri munsi, buri munsi, buri uko bukeye n'uko bwije. Nk'uko twabibasezeranyije, ni ukwakira abakozi b'Imana batandukanye bo hirya no hino, ab'Abanyarwanda, abatari Abanyarwanda. N'abakozi b'Imana batandukanye. Hanyuma rero murare neza, abagomba kurara neza, abagomba kwirirwa neza, baramuka neza, muramuke neza, abadukurikiranye mu bihugu bitandukanye. Yesu abaduhera umugisha. Shalom, shalom.